Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye ndi mu yahoze ari Prefecture ya Butare Komine Runyinya Segiteri Buhoro Serire Kibingo iba mba mu rugo nari mfite imyaka 14 n'amezi atandatu nari nkiri umwana mba mu muryango nyine nk'abandi bose b'abanyarwanda b'abana hanyuma rero jenoside ibaye iba nk'uko abantu benshi babizi cyangwa se amateka bigaragaza Habyarimana yarashwe ku itariki 7 ku itariki 6 z'ukwezi kwa kane 1994 hari kuwa gatatu nimugoroba hanyuma noneho buracya iwacu mu rugo ntitwanabimenya ko yarashwe twabimenye nko ku itariki 8 cyangwa 9 ntago nibuka twari twituriye ahantu mu giturage twibereyeho mu mahoro yo nta bintu byo kumenya ngo hari ibi n'ibi byabaye ngo wabyumviye kuri radiyo radiyo rero nta twagiraga mu rugo yabaga kwa mukuru wanjye wo kwa data wacu witwaga Kariste Karanganwa icyo gihe rero nta mabuye yari ahari yari yarashizemo aya bana b'ubu ngubu cyangwa n'abazaza nk'iwacu hari amashanyarazi umwana uriyo uyu munsi wa none mu cyaro aho ngaho ashobora kuba ati isa amabuye y'iki ni amabuye yo gucuranga radiyo nta muriro wahabaga nk'uyu w'amashanyarazi ntabwo twagiraga rero haza kunyura umugabo witwaga Sebukarane Rusiane ubwo ni Lucien numva iyo twadutuye ku nzira numva ahamagaye mu rugo ati se mwamenye ko Kinani yapfuye Gisunzu twamwitaga Gisunzu abari bariho icyo gihe barabizi noneho mama ati ngo iki ati yarapfuye rero buriya ababyeyi ni igitangaza mama yari abizi ko yapfa ariko atazi ngo byagenze gute kuko ku itariki 8 mu gitondo niwe bishe mukuru wanjye wari utuye Kicukiro rero umubyeyi hari ukuntu abyumva umunsi bamwica mama ntiyagiye mu murimo yiri waryamye twabitekereje nyuma y'imyaka myinshi ariko ubwo ku itariki 8 burije ku itariki 9 burije duturanye rero niho za prefecture ya Gikongoro amakuba yose yagiye agwirira abatutsi mu myaka yagiye ibanza za 59 33 34 kuza kugeza 77 73 no muri 81 hari ukuntu hari abanyarwanda bari barahungiye Bugande ubutegetsi bwa Uganda burabirukana muri 81 muri iyo myaka ariko ibintu byabereye hari azabyumva tekereza ko abanyagikongoro twababonye iwacu icyo gihe urumva nari umwana icyo gihe muri 81 nari mfite imyaka 2 ariko kugira ngo bivye ibyumba bizagere iwacu byafashe hafi 5-6 yari struggle yo kugira ngo abantu bave za Uganda bongere bahunge gutyo kuburyo nko muri 84 na 5 nabikuriyemo narabibonye nabitekereje ko ari byo mu minsi mu myaka nk'icumi ishize ngiye mu Mutara mbonye abantu b'abanyamutara ukuntu bambara mpita nibuka umuntu w'umumama waje iwacu icyo gihe afite ubwoba mpita mbona yari yambaye nk'abanyamutara nibuka rero ibyo bihuje n'amateka mpita mbona ko byari byo ubwo rero abanyagikongoro icyo gihe mu kwa 4/94 baraza baza mu yahoze ari Secteur Iramba ya Komine Runyinya ubwe hana imbibi neza n'umurenge wa Mata muri Gikongoro ubwo ni mu Karere ka Nyaruguru twatandukanywaga n'umugezi witwa Kavuguto baraza batera muri Butare ubwo abanyagikongoro b'abatutsi bamwe bahungiraho ku mashuri ya Ramba abandi bahungira mu miryango y'inshuti zabo yabaga muri Butare ubwo rero niko abasirikare batsindwa ku rugamba aho inkotanyi ziri noneho bariho badiployingwa mu bice by'iwacu n'agace iwacu katakundaga gucamo abasirikare habe n'irindi na rimwe
nabonye abasirikare mu kwa 494 baje muri karitsibundi nabonaga nagiye nk'utare mu mujyi ndi kumwe n'ababyeyi cyangwa na mukuru wanjye nkabona kangoma hariya uhasigaye hari rehabilité isange rehabilitation center harabagamo ikigo cya gisirikare icyo gihe rero tutangiye kubona ibimodoka bya gisirikare ubwo rero nibwo nari mbonye abasirikare mu bimodoka by'intambara ibimodoka bya operation noneho nta kintu nashoboraga gutekereza ngo mpuze ibihe n'izo modoka za gisirikare habe na gitoya no mu rugo kandi twari abantu b'abahinzi b'abaturage nyine batafite ikintu bazi kuri politique gusa tuzi ko perezida aramutse apfuye abatutsi bakwicwa ibyo byo twari tubizi mu rugo iwacu n'abandi batutsi twari dutoranye bari babizi kubera ko ahantu dutuye munsi y'umuhanda ruguru rero hagatura abantu batahegwaga uyu munsi wa none ubwo ndiho ndanga kubivuga ariko ubundi barabahutu abana b'uyu munsi ubivuze gutyo bashaka kumva ikindi ariko niko kwari ukuri bahoraga rero babitubwira rimwe na rimwe baratwariye n'amasambu hari nk'isambu y'iwacu batwaye nabimenye nyuma ya jenoside mbibwiye n'amasenge wavuye i Burundi urumva rero bahoraga babitubwira byari ibintu dusanzwe tuzi ariko icyo gihe bya abasirikare baraje bakajya bagenda za gikongoro za aho ngaho ariko bakarenga mu iramba bakajya muri gikongoro ahitwa Inyamyumba hari ikigo cya gisirikare hafi y'uruganda rw'imata uruganda rw'icyayi temata abandi rero ariko bikaba kwa kundi iyo deployment cyangwa abasirikare uburyo bazaga bajya gikongoro byagaragaraga ko badasanzwe bahazi ahubwo kuko inyuma ntaho bafite bariho bahunga bacagaho babonye kuko ubundi siyo nzira abasirikare bari basanzwe bakoresha bajya aho Inyamyumba kandi byari imodoka byinshi cyane imvuga byinshi wumve ko byashobora guhita ari nk'icumi minota makumyabiri ukabona haje ibindi makumyabiri gutyo kandi byuzuye abasirikare banaririmba ubwo rero biraza bigera ku itariki cumi n'imwe abatutsi bo muri za aho muri ayo masekiteri bari bamaze kugusonza ibyo bazanye ku masantre bahungiyeho byashize ntawe ushobora gusubira inyuma ngo ajye ku masambu y'iwabo kandi cyari igihe cy'imyaka yeze ibiryo byari bihari ku buryo bashobora gusarura ariko ntibyakundaga nyine interahamwe n'abantu batahigwaga ariko babicanye bahitaga babifata ubwo ku itariki 12 kwa kane nibwo twavuye mu rugo iwacu ubundi ubwo mama arakinga ajya ku muturanyi wacu wari utuye kure bahita mu gacyamu aho bita kwa Karenzi Odile Karenzi mama ajya kumubitsa ibintu bimwe na bimwe nk'intebe twari dufite zari intebe nshyashya zo mu cyaro ariko abantu babona zibagoye zitwaga Rwego ajyayo kubitsa amabasi twari dufite amabasi nk'atatu ajya kuyabitsayo twari dufite ishoka eshatu ajya kubitsayo gutyo noneho ageze yasanga aho barabaga inka y'umuntu w'umututsi bari batwaye kandi bari bafite n'inka zindi nazo muri ya myaka yabanje bari baragiye biba banyaga abatutsi uzumva umusizi witwa Kagosi nizo bari baramunyaze uwo Kagosi Kagosi arazwi mu bisigo by'ibwami bya kera noneho mama Karenzi aramubwira ati wazanye abana arabanza amera nk'umushinyaguriramo gake kandi ubundi twari turi inshuti aramubwira ngo nanjye kuvuga mama mu izina ariko we yamuvuze mu mazina ngo runango ngo wazanye ngo abana nkabaha inyama ngo bakajya kwirira yari afite umugore bajya kwitiranwa umugabo witwaga Karenzi umugore we yitwa Nyirabarenzi ari izina rye Nyirabarenzi yari imfura cyane aramubwira ati Karenzi nyakurenga urugo amubwira gutyo ubu ni namutwaje njye mama twari kumwe ati we urabwira runaka ngo umuhe inyama atabahutu n'inyama n'uwazibaroza turabona akeneye inyama aya masaha ubwo hakuryaho bita igasasa ku gitega harashyaga kandi hashya amazu y'abatutsi
wari umusozi tuturanye iwacu ari akagezi kitwa Gatorove njye numva ngo ni Tururavu n'umuzungu wanyu zahita Tururavu abaturage batavuga ngo ni Agatorove ako Gatorove rero ni hakurya igasasa no kugitega harashyaga amazu y'abatutsi abantu dusanzwe tuzi nyine gusa ndi cyo gihutare yabangurukarize ngo ube ngo harane kwa nakare washya kuko umwotsi wabaga wuzuye mu kirere utabasha kumenya inzira ihishya n'idashya ariko banyirayo ukabona aho bari yuka ku musozi ukabona umuntu w'umumama wibashye utajya kubona yambaye ubusa ukabona ariho ari yukanga nta kintu yambaye ukabi rero wamenya wabona gaca turutsemo kare wagashya ugahita umenya ko ari wabo hashyaga ubwo rero kuri 12 saa 8 z'amanywa twavuye mu rugo turagenda twerekeza kuri paruwasi ya Karama ubwo ni muri commune y'Inyanyine ni paruwasi yari nshyashya ariko itari nshyashya cyane donc nibwo bari kiriziya gatolika nibwo yari kiyanusa muri za 92 bizi neza kuko nari umuhereza mu kiriziya hanyuma noneho turaza duca inzira yose nyine ubwo turakinga turagenda tugera I Karama nko mu masaha 12 saa 12 gutyo ubuhamya rero ni burebure sinabuvuga hanga muri iki kiganiro ngo buzarangire twamaze iminsi twageze kuri 12 ubwo turi mu bahageze nyuma kuko ubundi hari abahageze ku itariki 9 ku itariki 11 abaturutse za Gikongoro kuko ubwo twe twavuye iwacu kuri 12 ndumva ntibeshya hari niba nibeshye wenda nk'inkuru kuri 11 ariko ubundi hari abo ku Gikongoro bo bari barahavuye ku itariki 8 ku itariki 8 abo rero b'abasirikare babasanze batangira kubica oya abanyagikongoro bo bagiraga ibakwe mu kwica bari basanzwe babizi hari abicanyi ba kera bazwi abitwa babiniga ba sous-préfecture ya Munini abitwa ba makuza se wa makuza uyu nguyu makuza Bernard ise bari abantu bize Anastase makuza yego urumva bari abantu bize basansibiriza kwica abitwa abasirikare ba Simba ba Colonel Simba kari agace karimo abantu bize kandi abenshi b'abahutu birangira rero barasansibirije kwica kera ku buryo nyine byari byoroshye cyane nta mututsi wari ukirara mu rugo iwe ku itariki 8 n'9 wapi ku Gikongoro wapi ntabwo ubwo rero barangije bo bari bari Karama natwe rero tugera I Karama ubwo hagataho turaza mu nzira duhura na sekretari wa burugumestre ubwo ni meya abana wenda burugumestre uko bamwitaga icyo gihe yari inshuti yo mu rugo yitwaga Rwagasana ari umuhutu nimvuga sekretari wa burugumestre wumve ko yari umuhutu ntabwo ashaka kumuba uri umututsi na nyumba 10 niho bishoboraga icyo gihe twabitaga abaserire byari ibintu bidashoboka ubwo mama aramubaza ati se ati Rwagasati ibi ni ibiki ati mukecuru ati hangane ukabona isoni zamwishe uwo mugabo yari umusore yari akiri umusore ukabona ariho arazamura ishati kandi ubona yari yambaye ishati y'amaboko magufi nizo zari zigezweho icyo gihe ariko nkabona ariho aragenda agira gutyo icyo gihe sinabibonaga ngo mpuze ibyo ariho akora n'ibyo ariho avuga ngo mbone ko afite isoni ariko ubu ndabibona nyine hanyuma noneho ati mwihangane ati ngo nta kundi ukabona yarambiwe n'uko mama amusezera kuko yabonaga ko mama agiye nko kumwaka ubufasha bwo kumuhisha cyangwa kumuhishira abana ubwo yari jyewe na murumuna wanjye na mushiki wanjye abandi tuvukana ubwo twavukaga turi 9 twari turi 7 turi 7 abandi bari barapfuye abandi babiri bari barapfuye bazize impamvu z'urupfu zisanzwe batatu rero bane rero bari bari I Kigali papa yari yarapfuye 9 nabwo yishwe n'umuntu w'umuhutu ari amuroze mu bintu nabyo bidafite aho bihuriye na jenoside ariko biri mu urwango ubwo
turaje tugira ikarama nyine tugeze ikarama twikanga ko urumva mu kuba twara abaturage twahoraga dutekereza ko nitugera dusanga batategereje kutwica ntago twumvaga ko bazabipanga muri buri systematique gutegereza ko abantu bose tuhagera gushyira bitero bya gisirikare ntago twabyumvaga muri uwo murongo twikanga rero umuntu uje ko abasirikare baje kutwica hari imodoka yari ihise kumbe yari umupadiri witwaga Padiri François Ngomirakiza we yari n'umututsi turayikanga bamwe baranyanyagira baragenda hari abagiye ntibagaruka barahunga bajya ahandi ariko twamaze aho ngaho kuva ku itariki 12 nuko nayo niho nari nkugereye kugera ku itariki 21 urumva interval irimo ni cyumweru n'iminsi ubwo hagataho burugumesi ratwima ibyo kurya ariko baraza barabarura barabarura abantu buri muntu bari bantu bakabapanga kuri buri secteur bakomokamo nkanjye ukomoka muri buhoro ubwo twagiye muri buhoro bayishyira ukwayo iyo muri runyinyi abaturuka muri mudasomwa hari abantu baturukaga kure cyane za gikongoro bahungiye aho bose bagera bapanga secteur par secteur bakuramo abahutu batuyobeyemo nyine batari bazi impamvu turiho duhunga bataba ngaba nibo babi nibo basaba twarira inka barabacyura ubwo ugeze nko mare 13-14 ubwo ariko twamaze kuba benshi nimvuga benshi kumenya kubona naho uhagarara ku kibuga byabaga bigoye kubera iki aho abantu bahagaze aho badahagaze bahashyize umwanda inka twaga dufite ugasanga zahataye amase intama hari n'abahunganaga ingurube bitewe n'itungo wororaga ibyo byose nta bufasha bw'abaganga buhari nta mazi yo kunywa bayafunze bayashyizemo imiti yitwa chlorine umva bwari buzima nyine bugoye kubwumva njyewe rero usibye kuba nari nzi ko muri jye ndi umututsi ubundi mu byarangaga abatutsi nta n'icyo nagaragazaga yaba amazuru nta y'abatutsi nari mfite ubugufi nta kintu cy'abatutsi nari mfite nari mugufi inzara rero iza kutwica bigeze nko mu matariki 16 haza umuntu wari twariye ka dabu kabine ka simple kabine k'umweru mama aramubwira ati aramure abona agiye butare amurebye ku isura abona ashaka kuba ari nk'umututsi dukurikije ibyo twize mu mashuri nuko bavugaga abatutsi n'abahutu mama abona ntari butume mushiki wanjye mukuru wandutaga ntari sharp kandi n'umututsi kazi ku buryo wabireye ukabibona murumuna wanjye yari umuto yigaga mu mwaka wa kabiri primaire yari atararenga yari yaragiye i Kigali rimwe kandi nabwo imodoka imukuye hafi yo mu rugo nigiye rero mama yarebye abona n'ubundi tuzicwa n'inzara aho ngaho hari umuntu rero witwa wari perezida w'urukiko rw'iremezo sinzi icyo narugereranya nacyo ntabwo ndi ibintu by'inkiko simbimenyereye cyane ariko mbona ari nk'urukiko rw'ibanze rwo twita urw'ibanze ebantu mama abwira wa muntu ati se ati wampereye umwana wantwariye umwana ukamwongereza ingoma uwo muntu arabwira ati rero ati ngoma sinzi ko ndi buhagere ariko najyemo aho ndi bushobore kugarukira ndamugarukirizaho ariko nshobora kugera mu Matyazo nshobora kugarukira mu Matyazo mpita nurira imodoka inyuma turagiye ariko ubwo mama amuha ubutumwa bujya kwa perezida w'urukiko yari inshuti yo mu rugo ati ugende umubwire ko turi karama kandi tubamaze iminsi ibyo gusa yari umugabo w'imfura utarahigwaga ariko nanone utari impliqué mu kwica kuko nawe yaje kuzirana jenoside yitwaga Karole Rwamamara mama ubwo ndagenda ngeze mu nzira wa mugabo yari umuhutu wa wundi wantwaye muri iyo modoka ariko nawe w'imfura uko mutekereza kuko twageze mu makorosi aho bita mu Gatobwe ubanza aratekereza ati none hagira umuntu uhanuramo uyu mwana ahita ahagarara
ahagaze ndabane tu ntibirarangiye yagiye kunyica muri jyewe ahita ambwira ngo ngwino hano imbere sha mitanjye imbere twabyitaga mu kizuru mitanjya mu kizuru ndagenda tugeze ingoma mu Matyazo hari hafi ya centre de santé ya Matyazo n'agasoko ku Matyazo ahita ambwira ati rero sha ndavira ndasigara ndahagarara hano ntaga imbere najyayo ati kandi mbere ni habi nawe sinzi kuri uri bugereyo nige nta kibazo gusa ajye numvaga ntabwo bafite ndakomeje hari hafi nk'umwana wo mu cyaro rusanzwe ugenda ingendo ndende n'amaguru numvaga aho ngiye kujya ntacyo hantu haye ndagenda bakwarwa mu mara bagikona abona ndahageze ambonye arikanga ubwo rwamamara hari umwana we wari waragiye kwa nyirakuru kuko genocide yabaye turi mu biruhuko bya Pasika abantu be abana babaga bagiye mu miryango kurya Pasika n'imiryango yabo uwo mwana rero warwamamara witwa Toto twamitaga Toto bariho yari yaragiye kwa nyirakuru ku gikongoro ubwo kwera ukuntu yasaga umva ni wa muntu washobora kureba ukavuga uti uyu sarajya he ukamwiciraho ndeba kugira ngo mubwire ngo tujyane mbonane risk mpita mubwira ngo Toto musize ikarama ndagenda ahita ambwira ati jya muri stock andaza muri stock kubera iki kubera ko yatekereza ko baza kubica anytime ariko agiye kuko nari umushyitsi ntibari kwinjira muri stock niba bari kwinjiramo bari kugira ngo ndi umukozi we nkanamubwira ko ntahegwa jyewe ubwo ndaramo nta kintu arambaza ati hariho undi wanyu ni twese turahari abari bari mu rugo ati use mubayeho mute ntituhamaze icyumweru kandi nta kintu cyo kurya dufite badufungiye n'amazi atuse sha amazi urayageze ikarama ntoya n'amazi ntabwo byashoboka kandi imvurira nagwa tuzajya tureka ahita nkurira imyumbati ampa imyumbati ibiri imyumbati ibiri ibijumba bibiri ariko minini abwo ndayizana ariko nubwo mvuga ngo kuri 16 ndumva ari nko kuri 17 numva nko kuri 17 ndangije mu gitondo kare oya ako kanya ngihari hari umwana yareraga witwaga Damascene yari umumotari abaraje aza avuva amaraso mu gahanga agahanga gasika bagasatuye hano ati bigenze bitati ni umusirikare w'umukango mu nkubise ikibuno cy'imbunda ati ati yitwa nde urumva nka procureur byari biguye ko umusirikare yamumeneramo ko abonye ahita aza ati ati reka nze mukorere ikirego uyu mbitekereje numva bwari nk'ubutesi nyine ati reka nze mukorere ikirego ariko ku rundi ruhande nta n'ukundi yari kwitwara imbere y'umwana rera nka procureur umwana zikose ashoboye byose arafungwa ashatse agafungura uwashatse urengana akamufungura nta kundi se yari kwitwara ati reka nze mukorere ikirego ariko rwa hagati aho bahita bambwira ngo ninjye mu nzu njya mu nzu mu gitondo kare sohotse reba aba we nsanga bariyeri bayimuye bayigejeje mu marembo ya Rwamamara ni ukuvuga ngo bariyeri yo mu Kangoma zari zabaye ntabwo bari bayihakuye ubundi ahubwo bari bazigize nyinshi wacaga kuri naciye kuri bariyeri eshatu kugira ngo nsohoke fate umuhanda ujya mu Matyazo kubera n'umuturage narenze umuhanda umwe inzira imwe ariko ubundi hari utundi duhanda nari gucamo nkagera mu Matyazo ntarenze guca kuri Kangoma ariko kuko ariyo nari nzi nabaye ngombwa ko nca kuri ayo mabariyeri ndahaca ageze sanga perezida sindi ku bwabo naje kubimenya nyuma sanga yari yaje muri mu bice bya za Butare cyangwa ku gikongoro bya za Butare ariko ari araundi ntiyahavuye kuko yarahavuye ajya no ku Gisagara agaruka i Butare kuri 19 ibyo nibyo naje kumenya nyuma ariko iyo mbihuje n'uburyo nabonagaho mpita mbona nyine ko koko ari amatariki ya 18 kuko hari abajepe ntabwo nenze abajepe icyo gihe ariko ubu nyine ndababona nkabona ko bari abajepe uburinzi bw'abajepe nyine buba bwihariye iyo ukuze rero urabibona
icyo gihe sinabibonaga ariko naje kubona ukuntu abajepe babo babaga bambaye ukuntu abajepe abasirikare bahasanzwe bari mu biruhuko bameze nk'abari mu biruhuko abajepe bavuga igikiga buri abasirikare kwa Byarimana bo hafi ya bose bavugaga igikiga nabyo nabimenye nyuma impamvu nta n'umwaka urashira mbimenye impamvu Gisenyi Ruhengera hakoreshwa igikiga abasirikare ba mu gisirikare bari bihariye 94% ku ijana urumva rero ko ahantu hafi ya bose wasangaga aribo gusa ntacyo bakubazaga jyewe nkanjye nta kintu bigeze bambaza wano nari umwana tu nari mfite amazuru manini bifuzaga nta kintu na kimwe cyagaragazaga ko ndi umututsi kandi ntari wambonye asohoka kwa Rwamamara ubwo ndikomereza ntabwo banari mfite nari niyambariye n'agakabutura kagufiya ndi umwana nyine uri aho ngaho na ya myumbati n'imboga imboga sinari nazi kubwira n'ibishyimbo bibisi ariko byumye abazi inkuzi ambaraje zari zimeze ishashi zari zifite kurere ya Rayon Sport uwayimenye niyo nari mfite ubwo ndaje ubwo nukuza n'amaguru kuva mu Matyazo kuva ingoma kugera Karama ni nk'ibirometero nka 12 ubwo ndangije ndaza ngeze mu Muyogoro ariko ubwo mu Matyazo usanga hari abatutsi bamaze iminsi barahungiye usanga barashwemo nyuma naje kumenya ko ari abasirikare bo mu Kangoma baje kurasamo ku mabwiriza y'abajepe ubwo ndikomereje ngeze mu Matyazo ngeze mu Muyogoro hari agahanda kava mu aho bita mu Mpungwe mbona interahamwe nyinshi umva nyinshi kabisa tanato nyine ubu ndapfuye numva nta musatsi ngifite kandi nari maze iminsi ntiyogoshesha numva ubwoba n'ubwa mbere nari ngize ubwoba ariko ndabantu buriya nkurikije ukuntu nizi wacu barabati we n'intambara ibaye twabyitaga intambara atabaye no kwica abatutsi we warokoka eba icyo kizere nari ngifite nabakuru banjye babaga i Kigali bose bishwe bavuga bati uko biri kose gasigara azarokoka ariko rimwe na rimwe bikavuzwa n'ubuturage n'ubusivire no kutamenya jenoside ikigambiriye bakabyanzura gutyo nanjye nkabyizera ntyo reka rero izo nteramwe zize njye kubona mbone nzirimo hagati njye nikomereje umurongo wanjye ujya iwacu nteramwe ziraza zikasemwe amatsinda ariko amatsinda bitari bya nibyo kuba ngo wenda niko bapanze kugenda ahubwo ni bya bindi by'abaturage nyine bagenda uko babonye ugasanga bamwe bari imbere abandi bari inyuma bitafite umupango ngenda mu imbere muri abo n'ab'inyuma baba baraje baregera no mbagendamo hagati ntangiye kumanuka Nyarutovu aho bita Nyarutovu ubu kuba hari uyu munsi wa none n'ahantu hubatse abashinwa bariho bakora uriya muhanda depo y'abashinwa bariho bakora uriya muhanda Nyaruguru Huye ntangiye kumanuka nerekezayo nsanga udusore tubiri umwe ahagaza ntwite udusore kuko iyo mbitekereje numva twari utuntu tw'amafuti nyine twari utuntu dutoya ubundi tutakabaye duhagarika abantu ariko kuko uhagarikiwe n'ingwavoma bari hahagarikiwe na leta umwe araha undi araba hakoze bariyeri waha hari ikintu twitaga igihosho ni nk'uko urabona umwambi ari igiti kinini gishinzeho ikintu cy'umwambi kiriya cyuma ahita akishinga hano nari nambaye agapira kameze gate hari nari nambaye t-shirt itukura isa gutya ifite ijosi rigera aha noneho niyo mukuru wanjye yari yarampaye yitwaga Romani Romanyika ndende kabisa nasumba kuko urumva uwo ni ubuheta bwa data na mama yari muremure genda umwana wa karindwi mu rugo urumva ukuntu yandutaga aho wageraga urahumva arangije arandeba ngo ese uri umuhungu ni ndiwe ngo uri umututsi niwe mututsi ngo ngo iki ngo uri umututsi ntigiye ntabwo ndi umututsi ni umusege urabona ndi umututsi ngo ngaho mpayo usaguye we yibwiraga ko mvuye nko guhaha ngo mpayo usaguye ntigiye ntabwo mvuye guhaha
mvuye mu rugo bampaye mvuye muri famille bampaye ibintu njyanye mu rugo none zantera hamwe kubera kwa kuno ziza zisigana hari zari zisigaye inyuma none abaraza ariko ubwo arakinshingano ngo mpasagwe ngo nutayama ndagishinga ntimanuriremo ndaye ndabwiye nta rwundi sura kimanurira makubera kibyo ko mu bikora abatutse gendiwe arangije ngo ibyo se ndubikubajije Rundi suri mu biki mera nk'uburana zantera amwe ziraza zumvise ivogonyo mfite ubanza wenda zaratekereje cyari kuri ya mwana ubanza atari n'umututsi bahita babwira ngo ariko shanga uwo mwana ni nyabutongoze ngo ubwo urabona afite amafaranga uko ngomere ku mwana yigendera bahita bandeka turamanukana na zantera hamwe ubwo nkaba nzi ko zigiye kwica hehe ikarama kuko niba nari nzi hari santire iriho abatutsi benshi kandi twahoraga twiteguye ko hariho ikibazo cy'umunsi gusa ubundi bazaza bakatwica turamanuka abahazi aho ubu uri hafi y'agahanda kajya kuri antene ya Huye aho bita kwa Nyagakecuru aho sasa kuri ako gahanda harimo bariyeri iriho agasaza kakicanye kweri hari imirambo yuzuye aho iburyo n'ibumoso kambaye ishati yahoze ari umweru ariko kahindanya amaraso ubwo kaba kazamuye umupanga gutya kawugeza mu kirenda nawe ubonaga urumva nabaga ndaramye kare kare karako gasaza ndawubona gutya karangije ngo uyu mwana muri kumwe kabaza zantera hano interahamwe zirakare ngo tutari kumwe surabona ari kumwe n'andi wagasaza ngo yo wakazeyiwe kaba kamanuye umupanga ariko yawuzamuye nkubona nkaha yenaye namaze gupfa ubundi ubwo bahita bavuga ubwo sawa nari kumwe ngo turi kumwe nyine wakazeyiwe turakomezanyije mu muhanda ujya ikaramu ngeze iyo ugeze imbere hari agahanda agacana mu makawa dukomeza umuhanda wo hepfo zantera mwe zitazimbira ngo peti ngo turakurokoye ngo turagukijije imana izabahe imana ibahe umugisha turamanutse bahita bambwira ngo rero ngo twe tugeze aho twifuzaga ngo twe tugeze aho twari tugiye hari ingo eshatu ziriya Nyarutovu zose ntekereza ko ari iz'abatutsi kuko akenshi abantu baturaga bijyanye n'imiryango urugo bagiyemo n'urwo n'izo zindi bari baturanye nta gushidikanya kuko hamwe ari kwa se wabo wundi cyangwa ibintu nk'ibyo binjira mu rugo rwari rufite irangi urugi rufite irangi ry'icyatsi kibisi umva barutera umugira urugi mbireba ntihagaze akanya gatoya ndeba uko babigenza baraje bahita batera imigeri rwa rugira urugwamo imbere mpita nikomereza ndakomeza ngeze imbere nkumva nyine ngiye guhura na bariyeri kuko natangiye kumva ko ibintu byahindutse uko naje bimeze atari ko siyo bimeze ngeze imbere mahurira n'impunzi mpasanga impunzi ariko zinaniwe mbaganirije numva baravuga ururimi ntumva ariko rw'ikinyarwanda gipfuye ese wanyu ni hehe iwacu ni ibyombo noneho ntese muriho murahunga iki ngo turiho turahunga inyenzi ntako se izo nyagwa ntizirashaka iki ngo ntabwo ngo natwe ntabyo tuzi ubwo nagira ngo nisanishe nabo bataza kunde kuvura nitunagera kuri bariyeri yaba iri imbere baze kuvuga ko turi kumwe ariko narinze ngera aho bita ku iteme rya Karama ntayo mbonye mpita mbabwira ngo bayi rero barakomeza za Gikongoro nanjye nzamuka ikarama ngeze imbere mpura n'abasaza bane batangira kwimyoza bari abahutu abasaza b'imfura vurema bicaye ku ibuye ngumva mwanga ugiye ntigiye ikarama kugiye karama nti ngo ntuce umuhanda ngo cano ku muyange zamuka ku muyange hari umucuruzi witwaga Norman ni Norman ni Norma simbiza ariko twamwitaga Norman ngo urabona kwa Norman mu rugo nti ngo nuhagere urasanga abahutu bariho babaga inka abana b'ubu bihangane kera ubwoko umuntu yarabwirataga iyo yabaga uri umuhutu byabaga ari fiyeri yaranabiririmbaga mu muhanda abatutsi ab'intagondwa ntawemeraga kuba yaba umuhutu
kabisa byari ibintu byari biguye kugira ngo ubone umubare munini w'abatutsi wakwemera kwihutuza ariko nyine icyo nashaka kuvuga nuko abantu babivugaga ati urabona kwa Norman nti aturasanga abahutu bariho babaga inka ati niba guhamagara ntugeyo aturabyumva nti ndabyumva ubwo ndagiye niyo yari inzira nagombaga kuhaca byanze bikunze cyangwa aca wa muhanda kandi naje kumenya ko harimo bariyeri n'icyo abasaza bambusaga kuhura kare ku buryo bitagira uburere bisanzwe bya bintu muri sosiyete bitagira uburere ku buryo kuhaca nta mpuhwe nyine cyarakwicaga mu bibi nyine habamo ibyiza kurusha ibindi mbere muri jenoside bahuraga n'abasirikare hari ubwo bashyiraga mu gaciro bakakwihorera ntekereza ko yaravuga ati sindarasa umuntu w'umuturage w'umwana yabonaga nyine nta muyobozi w'uhari wenda umushyira umusaba gushyira mu bikorwa ajya kwiraga ngo igendere ukicwa n'ibindi biteramusanze imbere ubwo byabaga ari ibiteramwe gusa aho ngaho nta basirikare bahabaga none ndangije ngeze kwa Norman Norman abako abo bantu babaga nka bati we peti sinakebuka komeza inzira yanjye urumva ko Norman habaga akayira kabaga ari nkaha ahandi ari nka muri metro nka 20 ngo peti sinakebuka ngo we wacyo naziwe sinakebuka n'uwo barahaguruka urabona kwa kuntu ubureba gutya ariko ijisho wari ku bise ku day hano ngiye kuba mbona birahagurutse n'imipanga ndiruka mbona birandi isata burenge ya myumbati nyitura hasi na bya bishyimbo ndiruka mpita ngwa mu mpunzi za zene wacu nyine ubwo bijya kurwanira ya myumbati mba ndabisize nyine ubusanzwe nta kibazo cy'ubuzima nari mfite memo n'uyu munsi narirutse nyine numva ko namazeyo ndabasiga noneho ngezeyo ngiye kubwira mama amajyana amazi mama arangije arambwira ati mwana ati ha ibyihorera ubwo buja ari amahoro ntacyo mama ahita atangira kumbwira ngo duhungire Kigali ngo niho haba hari ubuzima ndabwira ati mama Kigali ndahazi ngiye ntabwo ndi bujyayo mu gihe turiho tujya impaka niba ankomvenka ngiye kuba mbona umuhungu witwa Emmanuel wabanaga na mukuru wanjye wabona nakubwiye witwa Romano uheta bwo mu rugo Romani yaherukaga mu rugo kuri Pasika nuko twasangiye Pasika yabaye ari kuri eshatu ku cyumweru nk'uko bisanzwe kuwa mbere mu gitondo kurenye asubira I Kigali ubwo rero we yaherukaga mu rugo aza kutubwira ko Romani we bashobora kuba bamwishe kandi uwo yari yaraje gushaka irangamuntu ya Emmanuel aje ubanza burugumesitiri yarayisinye yananiwe cyangwa uwamwandikiye kwanze ubwoko ubanza yarayanditse ari nk'irangamuntu nk'iyasinga yananiwe ya wenda yandikiye nk'abahutu nk'icumi na wamugeze ahita amwita umuhutu nuko abonye irangamuntu y'umuhutu kandi ntiyari umuhutu ahita atunga irangamuntu y'ubuhutu ariko jenoside yarageze umva sinzi icyambu babwiye bahita bamwica bamutema ubwo yaje nyine hano bamubaze yari yambaye naho bamutemye iki ngiki kiri hanze kabisa ubona ikinyama hano n'ikinda araza turiho tujya impaka na mama ati mwana waturaje undi ati ndaje ati rero ntekereza kujya I Kigali none nawe uraje ati ngiye maze iminsi ine mu nzira nza I Kigali ntabwo arahagibwa ubwo mama ngeze amahirwe ubwo ugiye natekerezaga amakorosi na kasenge I Kigali mvi butare nkibaza uburyo turi buyakate nzi Kigali icyo gihe nta byariguye kugira ngo uyopoze ku gitekerezo umubyeyi yatanze byabaga biguye bitanashoboka nubwo nuko twari tumaze iminsi turi aho ariko iyo abimbwira turi nko mu rugo ati tujye I Kigali niho ubuzima buri ari kubyemera ariko nyine iyo minsi nari maze no kuba nari mvuye butare ubwo nari nafungutse kuruta uko nabaga ndi mu rugo ubwo rero mama tugumaho Romeo Mujuru ayi hari kuri 18 ku itariki 18 twese yaguhungira I Burundi ninjoro turazamuka tugeze ku gasoko gahari ko bita mu bajanja oya ntabwo ari mu bajanja ku gasoko
ubwo twagiye turi bakeya ntabwo twagiye turi ibihumbi bigeze ku ijana byarekaramo twagiye turi nk'ibihumbi wenda nka ntabwo nabitekereza urumva hari nijoro nko mu masaha moya ariko twari ba bantu nyine udashobora kwihuta kubera umubyigano tugeze ruguru dusanga amabariyeri twarenze bariyeri ya mbere ya kabiri ntitwayirenga batemamo bamwe hari n'abahaguye imvura yo muri 94 irakagira imana imvura ibiraguye umva ku basoma bibira nk'iyo ku bwano iragwa nyinshi imera nk'ihanutse noneho turavanga vanga na za ntera hamwe interahamwe ibura ngenzi yayo iyoberwa umututsi iyoberwa noneho twebwe dusubira inyuma twerekeza mu ntunzi abandi baragenda hari abagezeyo hari abataragezeyo hari abakobwa bafashwe ku ngufu muri aho ngaho bahereye mu miryango y'abahutu twe dusubirayo kuri 19 rero aribwo perezida Sindikubwabo yatangije jenoside muri Butare ni nabwo wa mupadiri witwa François Ngomirakiza nahoze mbabwira we yahavuye paruwasi diyosezi imuhamagaye aho twari urumva ni ku kiwanja cya kiliziya gatolika niwe wari padiri mukuru aho ngaho twari dufite abapadiri batatu umwe witwa Ngomirakiza yari padiri mukuru François Ngomirakiza ni umunyagisagara undi yitwaga padiri Sebahinda ariko ashobora kuba yari afite ayandi mazina yari wa muntu y'emiliteri bamwe baha misa abasirikare hari n'undi w'umugande namumenye nyuma ubundi nari nzi ko dufite babiri namumenye nyuma ya jenoside ko twari dufite abapadiri batatu uwo rero ubu yari n'umuhutu mubi urumva ntiwashobora kujya gusomera misa abasirikare uri umututsi byari sakira irego nyine nimvuga ngo niwumva ngo yajye gusomera misa abasirikare wumve ko icyita rusange yari n'umuhutu niba bari banahari bari mbarwa nyine ariko byari sisitematike ko ibintu byose imyanya irimo abahutu ndangije padiri araza aratubwira atumva rero ngewe ubwo sinarimo uwo yabwiraga ntabwo rero ku rwego rwo kuba najya guhabwa mesaje na padiri ireba impunzi ariko sitiri abana aho imodoka iri abana baba bahari ngewe nari nagiye kuri iyo modoka padiri abwira abantu ati umunsi ejo cyangwa ejo bundi buriya abahutu bazaza kubica rero muzirwaneho ntimuzatora amabuye mubatere ati kubica abo bazabica ariko ntimuzapfe muhagaze ubwo ntabwo nahagaze ngo ntege n'amatwi ariko ndaho ngaho nyine n'abandi bantu padiri abakuze baramubaza nonese padi tuzirwana dukoresheje iki ati turabona aya mazu niyishyirize isakaje amategura muzayamanure muyamanyagure mujye mubatera ati murabyumva ati aratse imodoka nkora icyari cyanjyanye ndayipanda ngeze hamwe mama yantegeye yari ifite injya i Butare hari bariyeri nyine imanuka mu gatobwe iriho n'interahamwe hepfo gato ntabwo narenzaho mpitasubira inyuma ariko padiri ahagararaho arongera arahagarara ahita abwira abantu ati nihazagira umuntu ubabatiza ngo mwemere kubwira abantu icyo gihe ngo uri padiri ngo ntihazagire ubabatiza ngo mwemere byari ibintu ubundi bigoye kubyumva arongera abisubiramo ngo murabyumva ngo cyakoze hagati yanyu muzabatizanye nimwumva hari ukeneye amasakaramentu ngo kandi nabwo ntimuzabikore mu gihe cyo kwirwanaho numva sinanabyumva numva ni mesaje itanandeba arakomeje aragiye umva twari aho kuri 19 21 saa yine cyangwa saa tanu nta saa nari turabyumva ariko hari aho bacungaga ya masaha tugiye kurya ubwo hagati aho hari n'andi n'ibindi bitero byabaga byarabanje kuza tukabisubizayo ariko nyine icyo cyari igitero giteguye neza ku ruhande rwawe giteguye neza baraza ndibuka nari mfite amafaranga hagati aho urumva ntabwo navuga akantu ku kandi mama yahuye n'umuhutu w'umurundi muri bamwe bari barahungiye mu rwanda witwaga Rukara mama aramubwira ati Rukara kuba uri inshuti yo mu rugo uri inshuti yacu
abana banje kwinzara giye kubanyicana arambira ati none se runaka ati nagufasha iki yari umuntu w'umutindi ubu nibwo mbitekerezo ahita amubwira ngo keretse ngo mama ahita amubwira ngo none se ngo wangurira isafuriya mfite hano ndati nayikugurira amvugira ubutindi bwe rero ubundi kirazira ku mu bupfura gufatira umuntu mu ntege nke yafite ngo mbone ufikeneye igihumbi kandi uwo mupira umushaka ngo mpite nkugura nakabaye ngo icyo gihumbi niba mbishoboye kukiguha uka umupira nkaza ushaka ahandi nta gufatiye mu ntege nke ufite mu cyamu kibazo ufite ariko mama muhisafuriya nawe amuha amafaranga ijana ubwo amafaranga ntekereza ko twari dusigaranye nka 25 muri ibyo bihe hari rero programme ya leta yari iriho yo urabona nk'ibi aya masoko agurisha ibintu ku urugero nka ami market hari rero ibintu byitwaga copiaro byagurisha bya leta cyabaretswe ku kintu cyitwaga provia niba ntibeshye ba mu cyaro karakaduka karaho ugasanga n'isukari gura nk'amafaranga 90 ni urugero ndumva itarana hagezaga niba ntibeshya ako wenda nk'umuceri kira cyaguraga 50 ugasanga hari aho kiragura nka 25 ikiro rero nari ngiye kugura nk'umuceri wa 15 cyangwa 20 nk'inusu ndagenda ngeze ahantu hari kimodoka gikora imihanda cyarapfuye bona abantu basore b'abahutu harimo nabo narinzi amasura harimo n'uwahoze ari umumotari bo mu bajanja hamwe nari nateshagujwe mbere bari abantu b'abahutu batuye ahantu hamwe gusa abajanja niba ari ubwoko niba ari ibyo baba ubwoko bwabo ni bw'abanyarwanda ubundi busanzwe simbizi ariko niko tuhita n'ubu niko hitwa bicaye kuri cya kimodoka batendetse amaguru ufite ubuhiri hano ufite inkoni yayitambitse aha ariko utari inkoni isanzwe nivuga inkoni wumve yayindi baba bararimburanye n'ikintu cy'igishyitsi hano ari ubuhiri ndabareba ndavuga bari abantu neza begeranye na copiaro harimo metero nkeya hamwe nari ngiye guhahira banza kubitekerezaho ndabana ibura nshaka kugera bakankurura tu batangiye no kumpamagara uwo w'umumotari yari aziranye no mu rugo umuserire wacu umuresponsable umuserire responsable ni nk'uwo twita gitifu w'akagari ubundi rero yari nk'umukuru w'umudugudu muramo w'uwo mumotari yajyaga aza mu rugo bita kwa Jemusi amamagaye numva agatima karambwiye ngo wijyayo akandi ngo jyayo numva ariko porosantaje nini nimbwira ngo wijyayo ibitekereza ndeba munsi y'umuhanda gutya mbona mwe abantu benshi b'abahutu bisize ibintu by'ingwa bambaye ibirere mu mutwe noneho ndabaye nikaba bari abasanga niba umuso bwanjye ariko bimeze ariko nari aba batipe bampamagara nkabona bafite murare nyine nkabona baranezerewe nk'abantu rwose bafite ikintu kibanejeje ndebye no ku ruhande ibumoso inyuma y'amashuri mbona hari y'abandi ubwo uko nagendaga niko murumuna wanjye yari andi inyuma ntabibonye nyibutse mbona murumuna wanjye ariho muri 30 numva sindi bukebuke ngo nsubire inyuma ubwo turi kuri 21 ngenda Kigongo ngiye Kigongo murumuna wanjye waraza asatira ariko nkajya abana bo mu bibazo bahita bamenya ubwenge murumuna wanjye nkajya ngira gutya akabako nkasubiza inyuma gutya ngira gutya nawe asubirayo kumba aho ndiho ndi n'abandi batutsi nabo babibonye ko twatewe nabo ruguru byari bitero 5 byose byatuzengurutse ibana turi muri Sirifasi ubwo bose babwiranye abo ruguru batangiye kubwira bagenzi babo donc amakuru yatambutse ndi umuturage sinzi uburyo biri butangire kumbe umva
urabona ko akundi muri studio umunyamakuru n'umutekinisiye wa communique cyuse gonda rimwe abiri ubwo muri umunanye mba ndamuvugiye nti basubiye banyibutse noneho inyuma ndabwiye nti rukanka uje kuri riya shuri mama arimo uhagarare mu muryango nti winjiremo ubabwire ko tubaje kutwica iruka ni kandi ntuhagarare nti winjiremo agara mu muryango naramurebaga urumva we yari kure yanjye aho gato nabimubwiraga muhamagara cyane uri mu cyaro nyine abantu bakoresha uburyo bwa gakondo ushaka guhagarara aho gahamagara uri ku kimisagara rwose mpitambwira petit frère ntirukanka aragenda rero babwira murebe te kandi uhitse uvamo uce mu kiriziya ndagenda ndahagarara hafi kugira ngo aze arabimbwira mama yari akiri mutoya ashoboye abasohotse mu ba mbere tayari isasu ritangiza kwica ribarera arashwe ubwo nibyo nakubwiraga kwa kuno umutekinisiye n'umunyamakuru baba bakorana muri studio nari ndi muri danger nari umva nari ndi muri target isasu baba umusirikare barashe isasu ribari kubisa umuhungu witwa Servine n'uwe wacu mukubita mu jisho apana ijisho bamurashe hano undi bamukubita ibuye mu jisho ubwo mu buyobora atangiye biba biratangiye ubwo kujya kwiyoruganiza za n'amapadiri aduhaye kuzihuza na reality iri kuri tera aho ngaho dutangira kwirwanaho gutyo dutera amabuye kuva saa tanu kugeza saa cyenda amasasu abasirikare abashirana ariko bari abasirikare benshi ku buryo ibyo bitero bitanu ubwo mbitekereje numva nk'igitero kimwe cyari kirimo abasirikare nka bane cyangwa batatu kuko barasaga mu buryo butandukanye kandi nta buhanga bwinshi bashyiragamo ngo wenda ngo mvuge ko baducangaga wapi kurasa abasivile biba ari ibintu nyine biraho musa byari byoroshye nyine nta ntuze nta tekinike za gisirikare bashyizemo ngo mvuge ngo wenda ndibeshye kuko aho nerekezaga nasangaga imbunda tugeze rero aho ngaho za Nyaruhengeri za Kigembe abantu bari batuyoboye urumva hari abari bahazi baratubwiye bati hari amubona amatara urumuri ni kuri duwane iriho abasirikare mwabibonye aha naho izamutse umusozi iyo urenze ugwa mu Kanyaru Akanyaru nta muntu ujya akambuka n'amaguru hariya ni urupfu na hano ni urupfu buri muntu afite guhitamo ukwe ntekereje aho tunasize karaba n'abantu na kabi na kabi reka nicwe n'amazi kubera ko nari umwana usanzwe ndagira noga imigezi yo mu cyaro numvaga amazi ndiwe ya traite muri uwo murongo kandi ako Kanyaru niba karuta gatorovio kuzuye kantwari ariko no mu yindi no muri iyo nzira hari ahandi nakubwiye abahutu b'abarundi bari bagiye kudusambanyisha ababyeyi bacu nahisemo kwitura mu ruzi rwa gatobwe aho kugira ngo numvise ari byo byiza kuruta aho kuko nari ndi kumwe na mama numvaga nyine igitendo nta mpuhwe nyine nabonye ko nta mpuhwe aho rero naho narozemo gakeya ngwa ku ibuye ndambuka ariko kongera kugaruka mu muhanda mu murongo w'abacu bari barimo nabwo nambutse uruzi kandi ndwoze numva nifitiye icyizere muri uwo murongo rero ndi mu baciye muri ayo mazi ariko amazi yatwaye benshi amazi yatwaye benshi abantu baza kugeza bafata gahunda yo kujya bafatana imyenda ku bari bakiyifite imyenda kuko hari n'abatari bayifite babacuje bafatana imyenda niba utemeye amazi hano ukambukira yenda nko mu kilometero kimwe ariko ku isiri yuko nta n'umwe uri burekure undi ariko ngiye ku bw'amahirwe y'uhoraho naroze numva biragiye ndinda nambuka ntahuye n'umurambo kuko ubundi hari imirambo yamanukaga ari myinshi cyane ubwo nayibonye namaze kwambuka bumaze gucya nambutse butaracya n'ubu bucya rero noneho ndi Abakanyaru ntegereje nde ngo murumuna wanjye ndebe ko yambukiye nakumva umwana nk'amazi amutwaye cyangwa umuntu mukuru nk'abandi buriya ni murumuna wanjye amazi ajyanye gutyo kumbe murumuna wanjye ntiyananyuze aho ngaho mbonye nyine abahutu b'abarundi batangiye kuza nabo kutwica bari i Burundi mpita vanga reka nziguruke mpita mbivamo ndazamuka ngeze mu nzira yo mpura na murumuna wanjye noneho ariko nyine amazi yatwaye abantu benshi ariko bazima
rero narambutse kubwa amahirwe sinahura niyo mirambo yabaga imanuka wenda ngo inteshe equilibre ndambuka ndatse hari abantu bo muri biraya bice bijye guhana ibi no Burundi na nubu ba bagisaba ubutabera kuri zira mpunzi zo Burundi zishe ababo wenda kuri iyo kesi yo kubasambanya gufata abana bagasambanya ababyeyi babo gufata abana bagashaka ko baryamana n'ababyeyi babo hari nk'abamwabonye byabaye mu buryo bwihariye muri ako kanya ntabyo nabonye kuko nahise nirukanka ariko nta kuntu bya bitarabaye kuko bari benshi cyane icyo bari kugutegeka bari kugikora rero ni rego ubwo ndi muri komine Nyakizu kandi wacu giye namutsama ko ndi mu bamutsama komine 4 kugira ngo ngere Burundi komine yacu runyinya nyivuyemo nge muri kace gato ka komine Gishamvu komine Nyakizu turayitraverse na komine Kigembe aho rero na hantu ntari nzi n'uyu munsi ntakwibuka ntazi n'amazina yawo bishobora kuba byarabaye cyari tarabaye ariko iyo tentative narayihasize ubura no kuvuga ngo butabera buriya icyo twashima ni ukurokoka cyari kikomeye ni ukurokoka n'abundi bari abantu ni benshi baduhemukiye ntago wamenya ngo baraha ngo bari hehe cyangombwa nuko gye kimwe mu byo nshima Imana ni ibintu bibiri nuko nararokotse ariko simbona badukoreje jenoside babyina insinzi ibyo bintu uko ari bibiri biranezeza naye by'ubutabera ubutabera bwo buraburanagoye naha mu Rwanda urabona nka Leo Mugesera Dr. Leo Mugesera ukuntu abura na kanatuka abacamanza bira byose ntaga asuzuguye abacamanza ahubwo basuzuguye umubabaro wacu twatewe n'ubutegetsi yakoreraga ariko tugomba kubirenga tukiyubaka kuko igikomeye ni ibintu bibiri nyine nk'uko nakubwiye kurokoka no kuba dufite igihugu no kuba ati bitabapfu kuri ubwabyo no kuba umujenoside yari aho ari abafite ubwoba bafite icyo gihunga cy'ikibi yakoze kandi azi ko hari urupapuro rumushakisha byanze kunza azafatwa nabyo si ubuzima hari byinshi byo kwishimira ariko ubutabera bwo hari ntago bushoboka totali